reka nkwifuriza amahoro dukomeje kubana ku Mvano TV, tubashimire ko mudukurikira. Aka kanya tuje kubagezaho amakosa 10 abagore bakora nyuma yo gushaka. Inkuru itaha twabagezagaho amakosa akorwa n'abagabo, noneho tuje gufata ku rundi ruhande turebe n'amakosa abagore bakora nyuma yo gushaka. Abagore benshi rero cyangwa abagabo benshi uzumva hari icyo afite yinubira nyuma yuko ashakanye na mugenzi we. Mbere yo kugira rero uburenganya hagati yawe na mugenzi wawe, buriya buri wese ngo kwa rikosa arakosa. Hano tuje kugezaho rero amakosa 10 abagore bakunda gukora, ashobora kuba yabaviramo rimwe na rimwe kuba basenya ingo zabo, kugira ngo uyamenya nyina be yagire uko yitwararika. Washize twavugaga ku yabagabo, tuje gukomeza tureba ku yabagore, kubyo byadufasha kugira umuryango ukomeye, buri wese yamenye ibyo yitwararika ku ruhande rwe. Ikosa rya mbere abagore benshi bakunda gukora no kwifashisha igitsina cyabo nk'igikangisho ku mugabo. Mbese abagore benshi yumvise hari ikintu atakwishimiyeho cyangwa hari ikintu wakozeho nk'ikosa, abayumva kuguhanisha kutaryamana nawe ari ikintu cy'ingenzi cyane cyamufasha. Ariko kandi ngo baba bibeshya cyane kubera yuko ubufunzi imwe muri serivisi zagakenewe buri munsi ubwo zakabafashije kubikemura. Uburyo bwiza hakabaho uburyo bwo kuganira ikibazo, ariko ngo ntuzigere uhanisha umugabo wawe kwirinda ko murarana cyangwa se muryamana kugira ngo muhanire ikosa yakoze cyangwa ibitagenze neza. Nibi ngibi biba byanagutera ibyago byo kuba mwacana inyuma cyangwa se akaba yarakara bikomeye bikagera ku rwego utashakaga. Mbese ngo kuba washaka kundi buryo mukemuramo ikibazo mwagiranye utabicishije mu kuba wamuzitira mu gutera akabariro n'ikintu cy'ingenzi cyane. Irindi kosa abagore benshi bakunda gukora nyuma yo gushaka kandi ni ukutiyitaho nk'uko bisanzwe. Abagore benshi nyuma y'uko bashatse ibintu byo kwiyitaho barabigabanya. Hari abiyibagiza ibyo kwambara neza, hari abatita ku ngano n'ibiro byabo, mbese usanga abenshi biyumva nk'aho byarangiye, ibyo kwifata neza byarangiye, mbese bagafashe cyangwa byarangiye. Kose uko byakagenze kubera yuko umugabo waba yifuza kukubona ukimeze neza nka kumwe yagushatse ukimeze. Kwishyira ku micyo cyangwa ku cyangwa rero na nyuma y'uko mushakanye ni ikintu cyagufasha cyane gukomeza urugo rwanyu. Irindi kosa abagore benshi bakunda gukora kandi nyuma yo gushakana n'abagabo babo ngo kubabwira nabi cyangwa kubakanga. Ibintu byinshi byabaye si ngombwa kugira icyo bivugaho kandi ubivuge cyane gusa nk'ukangara umugabo. Ibitagenze neza hari uburyo bwinshi wabyinubiramo cyangwa se wagaragaza ko bitakunyuze ariko bigakemuka mu mahoro. Umugore rero ukunda gukangara umugabo aho bitagenze neza ngo bari kwica imibanire ye na mugenzi we, naryo ni ikosa abantu benshi bagakwiye kwirinda. Irindi kosa abagore benshi bakunda gukora nyuma yo gushaka kandi ni ugufasha abavandimwe b'umugabo nk'aho ari abantu batazi cyangwa se kutabitaho uko bikwiye. Ahangaha ntuzigire witega ko umugabo wawe azatandukana n'umuryango we bya burundu. Ubwo igihe mwashakanye kugira ngo akwemere neza ngo ubikoze neza wajya wita no ku muryango we bya cyane, biri mu byatuma gukunda cyane akanakwibonaho kurushaho. Naho igihe uzagenda nabi kuri bashiki be cyangwa n'abarumuna be cyangwa se n'ababyeyi be muri rusange, uzaburi gukora amakosa akomeye ashobora no kukuviramo kuba wafatwa nabi mu muryango cyangwa kuba batakwemera nk'uko bikwiye. Irindi kosa kandi abagore benshi bakunda gukora nyuma yo gushaka ni ukutizera abagabo babo. Hano ngo abantu bamara gushaka bakabona ko umugabo yahindutse umuntu usanzwe, akumva hari ibintu by'ibanze atamusangiza mu buzima busanzwe. Ngo kumwizera rero no kumubitsa amabanga hamwe no kumufata nk'umuntu nyine umugaragariza ko atakuvamo, mwereke ko mwizeye hari ikintu kinini bizongera ku mibanire yanyu muri rusange. Irindi kosa abagore benshi badakunda kwitaho kandi ni ukutita ku biganiro nyuma y'uko habaye ikintu batumvikanaho. Abagore benshi iyo hamaze kugira ikintu batumvikanaho n'abagabo babo, iyo byamaze gufata umurongo ngo bumva ko bihagije. Ariko kandi ngo umugabo buriya ntiyibagirwa vuba, bibaye byiza nyuma y'uko mugiranye ikintu mutumvikanaho gukomeza kumucurura no kumusaba imbabazi, biri mu bintu byatuma ngo umubano ugenda neza kurusha mbere. Mbese imibanire yanyu ibikeneye kwitabwaho mu bintu byose, ariko cyane cyane igihe hari ibintu mutumvikanyeho, ngo ni byiza cyane ko ukomeza ukamuba hafi ukabigarura kugeza umenye neza ko bikemutse nta kindi. Ngo ibigenza gutya arakubaha nawe ukamwubaha mutagiye mugira ibintu byo kurenzaho. Irindi kosa abagore benshi bakunda gukora kandi nyuma yo gushaka ni ukutihangana. Ahangaha ugomba kumenya ko utabana n'umumarayika ukajya umwihanganira nyine aho bitagenze neza, cyane ko nabo bafite ahandi kwihanganira. Ariko ngo igihe ushaka kugira urugo rurambye, kwihangana biri mu ntwaro z'ibanze zagufasha kuba wagira urugo rurambye kandi rumaze igihe. Irindi kosa abagore benshi bakunda gukora kandi ngo ryabasenyera urugo ni ukutita ku mirire y'abagabo babo.
abagore benshi ngo babahugiye mu mirimo myinshi yo mu rugo kandi igamije guteza imbere urugo. Bese haba hari byinshi bibareba kandi basaba umwanya munini mu rugo. Ariko kandi ngo muri gahunda wagapanze buri munsi wakabaye wita ku mwanya wo gutekera umugabo wawe cyangwa se ukamenya neza ko ibyo yariye biri ku rwego rwiza. Igihe rero umugabo wawe yariye neza kandi ubizi neza ko bitunganyije mu isuku ihagije kandi biri ku kigero gikwiriye kandi gihagije, biri mu bintu bishobora gutuma umugabo wawe yishima, binaguha amahirwe yo kuba mutagira icyo mupfa mu bisanzwe. Irindi kosa abagore benshi bakunda gukora kandi ni ukugira inshuti mbi bakanazitsimbararaho. Irindi kosa abagore benshi bakora akumva ko ngo niba yashatse hari inshuti adashobora kureka, ariko kandi ngo abarimo zitamwifuriza ibyiza cyangwa se zimushuka mu bisanzwe. Ni byiza cyane rero ko ugomba kugira inshuti zijyanye n'ikigero ugezemo kandi ukareba neza ko umugabo wawe nazo yazemera azibona neza. Ntabwo wahitamo inshuti zawe za kera ngo ureke umugabo wawe kandi ari we nyine mubana bya buri munsi. Ni byiza cyane ko uyungurura ukareba inshuti uzagumya kubana nazo mu gihe washatse, mbese ukigomwa ukagira zimwe ureka bitewe n'aho ubona zikwerekeza. Irindi kosa abagore benshi bakunda gukora kandi ni ukutagira amabanga ku bagabo babo. Kuba wavuga ikintu icyo ari cyo cyose cyabaye mu rugo biri mu bintu bishobora kugusenyera urugo, bikaba byanatuma umugabo wawe atakwemera. Ni byiza cyane rero ko mwakorana nk'ikipe, ariko ibyabereye hirya yanyu buri wese agomba kubyubaha no kubibika kugeza igihe atazi nyine. Ariko ni byiza cyane ko uha amabanga wagiranye n'umugabo wawe, ntuyaminira abandi bo ku ruhande, cyane ko ari mwe mwenyine abareba kandi ari mwe mwenyine muba muzayigirira iherezo rizima, mbese ni mwe muba muzayasohoza ayo mabanga mufitanye. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, twe turi kubagezaho amakosa icumi abagore benshi bakunda gukora nyuma yo gushaka umuntu wese yakwitwararika kugira ngo agire urugo rukomeye kandi rudafite icyo rubaye. Tuyifurije rero kugira ubuzima bwiza, tuyifurije kugira imibereho myiza no kubana uko mubikunze n'abakunzi bayo. Niba utarakora subscribe kandi kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.